baba no wa mugabo wenda cyangwa nabandi batazitwaza byari jambo navuze ngo ryo kwikinisha namba no kwikinisha ibyo bintu birenze ubusazi none yakabaye byafataga ubusazi umwe uziko ari guverinoma y'abantu benshi mana urumva ibintu abashyize mu gese ndi hanze sindi impunzi ariko ibyano nabyo ndabibona nziko hari ibibazo ariko hari n'ibisubizo nguzatuvugira ngo ibiki n'ibiki mbabwize ukuri ibyo nzavuga ibintu bitazakunkoraho hagaze kuri buno butaka mutazanshuka gusa wowe washuka ahubwo kuki mukunde gushuka abantu ni mwebwe muvuze induru ngo hano abantu baburirwa amarengero ngo hano abantu bamirirwa nabi ati the same time ngo ni isakuzi ni nko kuvuga ko wakwemera ko mu ishyamba harimo intare none ukabwira impongo ngo jyamo ngo ujye wirirwa ngo ukinagiramo buke mu babantu babagabo kabisa urumva nzajya ntanga iteka uko amafaranga yangezeho so amafaranga ashobora kurenga cyambere mbabwira amafaranga bivuga iki namba nibyo gye niyo magena ashaka numa kamera byarangiye namba amafaranga ko nibamara no kubampaye na kamera amafaranga ashobora kuyasubiza cyangwa azashyira muri fondation nabyo wambazaga noneho ndi gupanga ibiki reka none uvuge nibyo mpanga wenda nari hute mite ndangize turangize kubifata igihe kinini wowe ugiye ndi gutekereza ikintu yuko njye abanyarwanda bamwe maze kwabona harimo imfura nubwo rero umuntu yanacika intege ariko si ngombwa ni uguhozaho tukigisha ariko nkurikije uko bamwe bamfashije ntabwo nakeka ko byashoboka nkeka ko bakomeza no kumfasha ayo mafaranga rero n'ubukamirije sinayanga urumva dije nayavuze bashobora no kuvuga ati tuyasubize mu kigega cyangwa abanyarwanda bajye dusubize ko gihe nubwo mbabwira narahimbwe kwa gatanu narahimbwe amafaranga y'umwarimu wo muri kaminuza ntabwo ari make uretse bagenzi banjye batanyurwa harimo batanyurwa bo ngo baba bashaka kuba aveti bitewe n'uko hari aho biganye b'abadepite cyangwa muri za RDB cyangwa za Rwandia bo bafite ibifaranga byinshi cyane bo ntabwo bari satisfied kindi satisfied urumva so amafaranga ikintu nababwira cya mbere nuko ni impimbano n'ibipapuro babantu bumvikanye bino bipapuro ni igihe bitagaciro abatabizi neza mujye mu mateka mumenye 94 mu kwa 11 mu kwa 12 mu kwa 12 abantu bari barafunganye ibifaranga byo mu Rwanda bya hano babijyana Kongo hano amafaranga yataye barayahinduye bari yabose amafaranga yabo yataye agaciro abana bavuka ntibabaza bajye mu mateka muri Kongo iyo ni Kongo yitwaga Zaire n'umundi Zaire mu butungira ngo yagize ubujiji cyangwa iki ekonomi itangiye kumuye bakajya bemprima amafaranga bagira ubwo bagira miliyoni ukagira miliyoni y'amazerwa ntagira ikintu akumarira Mugabe Robert agiye kumererwa nabi Amerika yamupangiye ibihano noneho bakajya amafaranga yayo bayimprima nayo so amafaranga si niki ibi bintu umuntu aba afite hejeje ubundi biragenda mufata amafaranga mukajyana mu madini mufata amafaranga mukajyana mu ntuza njye iyo nshaka no kugira ngo kuri icyo gikorwa ni ibintu zayambamurike kugira nta amafaranga yanyu rwose ndanakeneye mfite iyo mvuga gutyo ntabwo mubyumva iyo mvuga ko ntayakeneye sinyakeneye mu bindi bintu ariko ikibazo ejo nzo bundi ukuntu mutanyurwa dushobora kubihagarika hashira ukwezi ngo wa mugabo utwara mu buzi ese wa mugabo aza gutya uzorekeka ko mpagaze imbere y'igiti isi kamera iragurwa uyu ari kumbaza ese nugira na kamera ugira ngo bizatembuke ko zabankenera umuntu nishyura kamvugisha ntabwo nzifa ibingibi uburyo twabicometse mu birebye ntabwo ari ibintu byikora gutya mwe muri kumbona mukishima uri kurira kuri telefone wenda wiryamiye kuri televiziyo yawe wenda ugaramye wenda uri guhoka uri gukora digestion ntabwo ibintu biza gutya sibyo ni ibintu ezi ningira ikiganiro ngomba kugitegura ngomba kwidokumenta ngeza mbe bayeshye nkuko tubeshya nyano mu byayi ntabwo bishoboka nkurumva so ikintu rero nashaka kuvuga kandi si kamera n'ubundi ni YouTube channel ikamera yonyine isanzwe igira trepied kamera ubwayo ikagira na microphone bacomekaho sibyo ubwo rero ibyo nibyo nshaka ko tuzakora amafaranga rero aramutse abaye menshi kuko jyewe sinzi abanyarwanda simbizera ijana ku ijana ariko bamwe batangiye kumva n'amateka yarabigishe n'ubuzima baba mu bamwe barabwumva pe bishobora no kurenga uko njye mbitekereza kuko nibi sinatekereza ko bizagera njye nyeka rero nzakora icyo bita foundation ariko bamwe batikanga ubu barikanga muri fondasiyo nk'iya politiko ya nk'uko sinzi tuzashaka irindi zina nk'uko tugira niba ari foundation zizatuma njya kwaka ibyemezo muri RDB no gutanga abampagarariye amarangamuntu n'ibiki ibyo byo ntabwo nzabikora birarushya no kujya kwiyakira icyangombwa giye ndabyanga kuhera ngo umuye ahita ahera mu isibo ryawe ushinzwe umutekano ushinzwe ibiki ushinzwe
nibaje afite n'ikibazo cyo kumenya ibyangombwa ku bantu bamwe nabamwe kuse nk'umuntu wabaga navukiye Rwandiro tuhamara iminsi mikeya tujya irusatira tuhamara iminsi mikeya tujya hano kugitega tuva kugitega tujya Nyamirambo ubuse nk'iyo bambwiye ngo cyemezo cy'amavuko namenye njye hirwanira bamwe ntibanzi hehe namba nange afite ahumvuka kuse nk'abantu bavaga mu cyovu cy'abakene bamwe bakaje batsinda abandi bakaje abandi bakaje hehe wo kugira ngo umuntu wabonye uvuka kirya gihe cyangwa kumuhima hariya uravuga ko arinde wakubonyeza kandi ko hari abantu b'imfubyi babasigaye aho ngaho bavuga ati ngiyewe ngiye ahantu nari ntuye akahita abona hagiye etaje my friend ibyo ngibyo byo ntabwo nzabijyamo navugaga ibirushya kujya kwa tubyangombwa ariko nkeka abafani ziba b'inkesha n'indatwa ba bayita ba bani boys ba bani boys dirimo boys cyangwa ngo aba Knowless heka nta byangombwa bagira nzakora ku group imeze gutyo nahita movement nahita club I don't know idasaba ibyangombwa irangwa rero niki buri dini idini ryose uremerewe uri umutinganyi utari umutinganyi uremerewe politike urugwanya leta utarwanya leta uremerewe ariko twakwicarana bikahita bimera gute ntihagire uzira ukundaye buri muntu akagira ibintu bye ariko buri muntu ntabiganire wenda bibaye vuga ngo bimwe byakomeretse undi niba ari ku munsi w'abasilamu twahuye abasilamu ntibaze mutangire ngo bariringa urubi ruhande uyajya ku ruhande niba ufite ideoloji zawe kwiza ngo zirateho undi muntu genda ujye kuzivugira mu matamatama cyangwa ureba abandi muri buryo muzivuga nayo kumugarukane kandi tutari bwicane tukwishimana tureba ibiduhuza ababikeneye bajye kuri groupe ya WhatsApp yanjye barabizi ndadashoza abantu bo kuri groupe ya WhatsApp yanjye n'abantu ibyo twarabiremye rwose uzanye urukoza sone tukakuvanamo uzanamo ibintu bya ideoloji politike amateka ari bukomeretse bamwe wenda n'ubu nta n'icyo abatwagiye ndabaga nica ku ruhande tubigane wenda gukansaringe cyangwa mwansaringe ariko wijya kuzana umwanda nk'abanyamwanda navuga gahunga urumva iyo groupe nituyikora kino gishobora kuzavamo havaritsamo amafaranga reka naga gakamera gashobora no gukora n'ibindi bintu kandi igihe ibintu byose ndabivuga umbwiye uti fotora wenda tugiye gukoresha ikindi kintu ni nk'uko wampe imodoka ukambwira ngo izirwe yice ishobora kuyikoresha ikindi kintu ibizabivamo byose ni iby'iyo club iyo club nkeye kitaguma no kugira uyiyobora iyo buriya ntabwo ushaka ibintu ko bisaba amakoti ntabwo njya nambara ikoti mu buzima bwanjye wambaza ngo nabe umuyobozi cyane bambara kwambara amabubu cyangwa imyita imishanana ibi bikoti babyita Babylon system mu barasta ndabyanga abantu babibyambara bose mbona ko ari abantu bari maronete wa politisi avet politisi ni umuntu mubi mu image y'abantu bamwe na bamwe twagiye tubona politika olympie ubona ko ari umubeshyi urumva ari umuntu urya ruswa ari umuntu w'umwicanyi kandi w'indyarya urumva so iyo movement yacu avet ni draft n'abandi bazabimbwira uko babibona tushaka kuyita abarasira ndikunda abanya kuri se abantu bari kugenda bibohora mu myumvire myiza itari enslavement mentality urumva ibintu nk'ibyo tuzabishaka nta mategeko akomeye ariko nta no kubangamirana ibintu by'amafaranga yo hari na software zibikora tuzatubishyiramo nk'ubitemo ubuze nk'aba mvuze ntiyagira umuntu ujya muri komati yavuga ati genamo y'amafaranga ariko ntiyamvuze gutise ke ntabwo nkeneye bino bipapuro birangira ntabwo ibyo rwose ari ibintu nkeneye ubwo mu magambo make ibizavamo ibi nibibura aya mafaranga dushobora kuyakoresha ikintu nzababwira nti nyakoresha ikintu cyangwa yasubiza ibene wabo abayampaye ariko ubwo hazavamo udutransakisiyo tw'intuza two gusubiza nibiboneka fayine dukore gusa tuzajya dukora ibikorwa by'urukundo cyane cyane icyo kintu numva nzabwira abantu ariko nshuti kubera ibintu ngiye bimbaho nibyo umuco w'abanyarwanda ashaka gusenya cyane cyane ngewe ndawuvuga ko ari mu byo gushaka kuvugirwa turashaka kuzajya dufasha abantu bitabarije nabaye urugero perezida wa repubulika yagiye mu rubyiruko niba ari urubyiruko niba ari iki hari umuntu wari urwaye w'umunyamweru ufite ibintu byo kuba ari nyamweru ni nyamweru ubwo ngubu nyamweru avuga ko afite ibibazo by'imiti perezida yamubwiye ati rwose icyo si ikibazo ahubwo urakoze kuyitubwira abanyarwanda bakeka ko buri muntu azajya yicarira bakamuvugira none hari n'abafite ibibazo birenze ariko agashimishwa nuko abigumamo abo ntabwo tuzabafasha nibutse abantu bazi umusazi bitaga kamucaca kamucaca yafataga urwemba akikeba yashimishwaga no kwikeba iyo wamufataga ari kwikeba niba mwarabipfaga n'ubu hari abantu mbona mu mitwe yabo bashimishwa no kubaho nabi umuntu ubaho gicakara kandi atari tayari yo kwivana mu bucakara bwe ntukamugirire impuhwe nidushinga ibyo tuzajya tujya gusura abarwayi batubwiye ko bakeneye gusurwa
tuzajya dufasha abantu bakeneye gufashwa ntabwo tuzajya dufasha abantu bakibaza bakure mu maso bakirirwa bavugira mu matamatama bakeka yuko uzamenya ibibazo byabo neva yamana ya tusa nk'abagana ku musozo reka tugaruka kuri iki kibazo cyangwa se wanabikomojeho buriya yo ukoresheje imvuga abanyarwanda ntabwo umva ko bisona nabi ni bose nibonzi abanyarwanda nibonzi ariko ntabwo bisona nabi twese turabivuga ahubwo nyine ingeso dukunda kuvuga abanyarwanda mumeze gutya kandi wenda akantu wakongeraho ni tu kuko nayo ndi umunyarwanda gusa wicuza rimwe na rimwe wicuza utari utanaterwa n'ishema vraiment ryo kuvukira mu Rwanda no kuba umunyarwanda kuko n'abantu nabonye baranzwe n'amateka mabi cyane ku buryo nta shema bampa kabisa ufite n'ukuyoba ibingibi umuntu abyita nyene ni umuvumo ariko umuvumo nawo umuntu agomba kubana nawo ni ibyo ngibyo ariko ntawe ugomba kwifata nabi kuko mu banyarwanda hasigayemo abantu bake bake cyane b'imfura b'inyangamugayo ariko kubabona biragoranye kabisa mubuze bizwi ko abasaza bavugisha ukuri ubu nk'ubwiye kuri umunyamakuru umusaza uzi uvugisha ukuri n'indi bishobora kukugora kuko nari narashatse ejo bundi mbaza abantu nyura ahantu njya ahandi mumubwira ati ntabwo tuzi kabisa sinzi ukuntu twageze nko kuri Pastor Mpyisi ndavuga ni ntange niwe nakekaga najya mumubwira undi kumbe muri kumbwira Mpyisi gusa birekera aho ngaho kubona umuntu ingabire marimba kiri niwe wenyine tuzi usiko ingabire marimba kiri njye nakubwira nti kubera ibyago byo kudakurikira amakuru ingabire marimba kiri njyewe kuri njye afite ibikorwa biruta iby'inteko yaba abasenateri n'abadepite ariko nuko nakurikira wabona bariya abantu bakora cyane buriya barakora ndetse bakiyuhakuya ariko ninjye ufite ibibazo kuko agiye sinkunda gukurikira amakuru kuko hari bitabo nkunda kuba ndi gusoma bariya abantu uko nkurikije ibifaranga barakora ko barapfuye barashyize uzi ibivantaje babona ibi dekoderi ibi bino bintu by'ibismartphone ibi computer barakora ariko giye kibazo ni kimwe nkurikire ariko nubwo nakurikira njya mbaza n'abaturage neza cyagiye biyamamaza ngo ibibazo ngo icyo gihe bahise babitwara afite babitwarira rimwe bakagenda bakabyiherera bakabicuca shaho bakabivanamo umuti iba bakadukorera umuti bari abantu badukorera umuti ariko ntisinkunda kuwumenya ariko nkurikije umuti byibura ingabire marimba kiri akora ku rwego agezeho nawe ku buriya nawe afite aho agarukira kandi yakora ari umwe se ubundi ni wa mugayo asinze aho yahera kuko nta hazagira undi ukora nkawe njye niwe nzi kabisa mu Rwanda zingabire marimba kiri nta wundi muntu nzi uvuga ukuri ukora wundi nyine n'Impyisi nuko ashaje yarisaziye ariko nawe byibura bike yatubwiye aho namumenyeye numvise ari umuntu uvuga ibintu by'ukuri so abanyarwanda barahari bakeya barahari bake ariko ni bake kabisa ni bake ni bake gusa ntarirarenga ariko ntarirarenga nibafatirana ibintu babwira natwe twifatirana ibyo tubwirwa ntitujye mu bintu iteka byo guhangana niba hari abatuvuze nabi buri gihe ngo tuhite dushaka kurega amakofi ariko wabonye umuntu akubwira ati ko mbona utatebeje ko mbona utagize ibifunguzo ibifungo gutyo hari igihe tujya tubyibagirwa cyangwa ugasanga birasobekeranye birasobekeranye ariko nabonye karagiteri y'umunyarwanda iyo umubwiye ibyo ahita afunga ngo ubaye umwanzi ngo tugiye guhangana ngo ibi n'ibi n'ibi ngo ngiye ngo ukandi muranyanga ariko bavuga ibyiza ndi uwa mbere waramenyese ibyo bintu wabi ariko si munire babyonyine erega ibyiza bashobora kubikubwira kugira ngo uprofite ubuse kangahe tubeshye abakobwa ko ari beza ari n'ababi wenda ari uko ari busigaranye wenyine uri gutere tukavuga utebana ngiye ndi gushaka kuroga agakobwa keza ariko asigaye cya kindi kireba imirari n'ibidido n'ibiki ariko kubera ko umubiri umereye neza niho ndi agakobwa keza nako kakajyaho ngo ni keza kandi ari ikintu cy'igitegwa joro oya si ku bintu bimeze ibi wibwiza ukuri munyarwanda ni yibwiza ukuri munyarwanda afite ukuntu iyo mubwiye ngo muri beza muri abambere muri ibi byose muri abambere nawe akoma mu mashyi wamwibutsa ko ari ibyo batari mu bambere agafunga amashati gutangiye kuzana ubwanzi mukurana n'abanzi ngo ugiye ngo ugasi barakubwira ibyiza ukemera baba ari bakubwira ibyiza niba bongera bakanakubwira n'ibibi ugashaka ngo uhore ahantu hamwe ariko wabonye abantu banirata bakavuga ngo no mu mupira n'abambere buri ibintu tuhita tubona mu mapuratike ngo no mu mupira ngo utangiye ngo kuba mwiza ngo dufite akademi ntibirirwa bavuga ibyo muzarimwe ariko irushanwa ryo rihita rikugaragaza ku kanya ibindi batubeshya ni ibindi biba bikiri mu nyandiko izasaba igihe niba ari ubukungu niba ari uburezi byo bifata imyaka ijana no gufata imyaka ijana ngo ubone ko byapfuye ariko umupira direkite tuhita tubibona ugahita umupira nk'amagare kuko bavuga ngo ngayibintu amagare vuba ageze ku rwego rw'isi uzi impamvu amagare ageze ku rwego rw'isi abanyarwanda barimenye nayo bagashyize mu mupira bagashyize mu magare uzi impamvu morofoloji yacu ntabwo tubiranye n'umupira
uyu mupira nuwa bano bantu baba Afrique do l'Ouest Cameroun Nigeria Congo za Côte d'Ivoire urumva bafite gabare yabo twebwe buriya twashobora atletisme marato ko tumeze nk'abanya Kenya abanya Ethiopia abanya Somalia abanya Djibouti murumva abo bantu ushize amafaranga cyane muri atletisme ariko tari ya meterija hazo byo nako twashobora zya neza abanyamerika bano bafite gatuza kanini bafite mu ruforoje nini na kwirukanka ibintu bya bihanduza 10 kilometero marato kunyonga igaru kababara ibyo abanyarwanda babishobora ariko ngo uko numupira ngo nahandu kundwa ngo natwe ritukure no ariya nako ibintu byose tuzabisambira ubuse ku buhinde tuzi ko ari ubwa kabiri mu guturwa wari wumva mu mupira bajya bavuza induru kuko abaho kide bakina cricket ko niyo bazi icyo kintu bavumbuye urumva abashinwe nabo bifite ibyabo bakina n'imipira waboye kubigeze kugira n'ikihe bashaka kugura ba baguze ba Carlos Tevez cyo giye bazana bashyiramo amafaranga mishya abantu ntibabyitaho buri gihugu umuco wacu buyangura irakomeye muri basket muri football y'Egypte irakomeye urumva Egypte irakomeye kabisa nkuko ibintu biba bimeze shyira ingufu ahantu ubona ushoboye ibintu ariko ibintu byose uzaba uwa mbere ariko waba uwa mbere mu bintu byose kuko biriya bintu bigashoboka kuko tuvugishije ukuri yego ni intego nziza yo kubiharanira ariko se wakwicamo ibiki urumva unazavure ndumva barigeze kujya ariko vore impamvu babishoboye vore buriya barimo abantu benshi barize bari bayigize bano barimo ba ambasaderi Karabaranga Professeur Ryambabaje uri imikino iyo bayigishije nanone mukiri mu mashuri yo hasi mwaranize ndetse ko voleyo ndumva idasaba ikindi kintu gikomeye ariko football isaba gabari ntabwo twe turi gabari nibyo bakubwira ngo mu munyarwanda ajyana ngo agapupima minzara ye ntabwo ari inzara niko duteye n'uburise ko tudakunda kurya turanywa gusa ntabwo turike urumva ya nuko rero ibintu biba bimeze ya icyo twasoreza wenda tugana nko ku musozo kugira ngo ugire ubundi butumwa wumva ukuri ku mutima watanga tutakubajije ya reka urumva nganira ya nuvuga ngo igihe cyose ntari nabona YouTube channel yanjye isobanurwa mu bintu bajya bambwira ngo nimbahe ngo ntibiciro bi detaye wenda nabivuga mu magambo make kuko ni na domain buriya yanjye no bangira inama harimo ibyo numva n'ibyo ndeka ni ibijyanye na kamera igira icyo bayihagarikaho bakita trepied ni ibijyanye na microphone yo kuvugiraho hakaza YouTube channel urayifungura rero nta kintu bisaba habisaba umuntu ukubaza umunyamakuru ushatse wazivuga n'ibiganire ku muntu ako bishimisha iyo hari umuntu turi kuweshanja topic y'iyi icyo tuzakora no kugabanya niturambirane nyine nabaye urugero nka Seburi kuko nta barambira buryo bita papa sava ngafaranga nta barambira abantu benshi anabandi narabibabwiye barambaje bati ni igiki ubona ko ibintu byose hari ubigaya ndavuga singaya mvuga ibintu uko biri turacyari mu bihugu bya Afrika bikiri mu nzira y'amajyambere hari ibintu byinshi tugomba kugenda kugira ngo tumere nka biriya bihugu nyine byateye imbere nabarambwira bati wowe ko uri hari pessimiste ndababwira no sindi pessimiste ndetse n'ibisubizo birahari bati ni ibihe bisubizo nabo ubushize nabo babwiye igisubizo nagikuye mu kimwe ijambo rimwe baryita ukuri ukuri muri domaine zose niba mvuga ukuri kujye mu buganga nituvuga ko abantu bafite imiti wera ari aba naba kuko umubare uba ariwo nituvuga ko abantu bize ibintu ibi n'ibi babe barabyize neza umuntu n'intebe ari kwiga isomo ry'ubuganga ubu buganga nziko bavanyemo imibare bavangirangamo fisi bavanamo fizike kandi uzakoresha icyuma cya radiography n'ukoresha education pour tous umuntu akajya kwiga gutera ibinya azatera ikinya nabi atera umuntu amusinziriza urumva icyo ni ikibazo gikomeye ikibazo cya n'ukuri nyine ukuri mu bintu byose ukuri mu bukungu niba abantu bakenye mu bivuge niba inzarije ntihazemo ikibazo sinumva na n'ubu kuntu ngo ikintu cyitwa amapfa cyangwa inzara hakazamo confusion mukajya mu bintu byo kujya impaka ngo ibintu ni amapfa cyangwa ni inzara mu gihe be kandi abo bayujya impaka ni rubanda aba bijya impaka nabo hejuru buri iyi nzara kugira ngo ibe yagera kuri ba ministre n'abadepite n'abasenateri abamaze gupfa abantu benshi ya ni uko kuri harimo batavuga rumwe na leta nabo mbabwirerega ugira ngo zegewe hari abantu njya ntinya niba utavuga rumwe na leta nkuru nayo nguha inama ibi bibi cyangwa ibyo mudahuriyeho aba ari byo shyira imbere wikwifuriza umunyarwanda wo hasi ibibazo
wikwifuriza ngo umuntu uri mu Rwanda hano ahure n'ibibazo kugira ngo ubone ibyo uvuga. Natangajwe n'abantu ejo bundi batavuga rumwe na leta kandi barankurikira. Bari beshibishwe nuko Ebola ngo yaba yageze mu Rwanda. Icyo ni ikibazo gikomeye mw'abantu. Ntabwo muzi nzira muri gukora. Ebola niza irafata bro pauvre Karasira, irafata ton frère umuvandimwe wawe, mubyara wawe wasize wenda we wibere hanze nawe uri mu mwanda wa Ebola kugira ngo izagerera muri sente mu nteko biri kure. Wowe ugashimishwa n'ibintu nk'ibyo. Oya ntabwo ibyo bintu ari byo. Uko ni ikinyuranye n'ukuri. Ko nawe ntabwo uri kuvugisha ukuri. Niba uvugisha ukuri uvuga uti hari rubanda rumerewe nabi, vugira rubanda ariko utarwifuriza ibibi. Utifuza ko leta ibafite hano bahura n'ibibazo. Njye rero natonganaga n'abantu. Nk'ubu umuntu yambwiye ati wowe ibintu uri kuvuga wishingikirije iki? Uri maneko. Ngo kuba urabivuga kandi ntugupfe. Cyampaye nkawe. Weze mu Rwanda ukeka ko kuvuga ibintu bisobanura gupfa. Icyo ni ikibazo tugomba kwibaza. Bwo ngo abantu bamwe bafashe ko hari ngo nka choice ebyiri. Umwe era guma mu Rwanda uceceke cyangwa uruvimo. Tuvuge ko hari ibintu tuzi yatona bitagenda ko nibigenda nira byo byinshi. Ubu twese tugende tuvamo tuvamo harasigara ndese. Weze ko abariho ubutegetsi buriho bwaciye ubuhunzi cyangwa mu byo rwarwaniraga ubuhunzi butagomba kubamo urambwira ngo mpunge ngehe ngiye ha ukambwira ngo nge ngo ni nka Robert Mugabe wari umwanditsi ngo yari maneko ngo akavuga indimi ebyiri. Ntabwo kuvuga indimi ntabwo bivuga yuko kuvuga ibitekerezo by'umuntu ari ugutsimbarara wiza mvuge ngo ngiye ntsimbaraye cyane kuri guverinoma y'u Rwanda. Guverinoma y'u Rwanda ifite byinshi gurerana ndashima indindira umutekano ndi umukozi wayo. Ariko harimo abantu batekinikara ndabivuga abantu barya za VUP, abantu barya za Girinka, abantu biba umutungo turabyibuka paki yajyaga ivuga iki kigo iki n'iki kigo iki n'iki kigo iki n'iki umutungo wabuze ntihagire umuntu n'umufungo wenda bakademisiyona gusa ese uwo mutungo ugiye hehe. Icyo kibazo mbaza nk'ibyo dushobora kubivuga kandi siko biba bigomba kubakosora. Ariko nene navuga nti namwe hari ibiganiro numvise muvuga bitari byiza ngo mugihe ngo umuntu ngo ushobora kuvuga ha ngo ejo bundi ngo akavuga ha hoya nge ndigenga mbese nge ndi hehe muri mwebwe. Hari ugiye umwanda ari kugenda avana kuri noza kuko ngira igitugu kuri noza za Facebook zanjye. Umwanda wose uzajya uzana komantari nk'izo ngizo mpita mbari muvuga afite buri hose afite 5000 birenga rwose nk'uwitwa cyitwa cyandera nibagiye n'izira rya kimavu nyita ikintu kiba ari ikiguryo nago umuntu nk'uwo nyine ari ikibura buryo amfite imaze kumbabaza njyewe mfite ubwoba kabisa bwinshi. Mu bindi bihugu bagize abantu bita avocat sans frontières, mu bindi bihugu bagize médecins sans frontières ni ibintu ndi kugenda mbona rimwe na rimwe ku mbuga nkoranyambaga hehe. Mfite ubwoba cyane ko tuzagira hano idiot sans frontières, bamwe mu banyarwanda bari hano cyangwa bari hanze ushobora kugira idiot without borders. Icyo ni ikibazo gikomeye. Bwo ngo yewe ikintu nshyigikiye ni ukuri. Ukuri buri yo kuvuze mu bintu byose ukuruka kuvuga mu buhinzi ukamenya ngo imbuto izi nizi ubu tugiye mu muhindo. Imbuto mwese murazifite abantu bari tayari kuzijya ntutekinike ngo ujye ubeshya abaturage kandi utari wajya kuzisaba kandi uzane imbuto nyazo ntimushiduke ngo tusanze imbuto zarahuye n'ibibazo. Nigeze kumva ikibazo nk'icyo ngicyo urumva inzara ntizaza. Inzara niza si ntabuki nk'amabiri wemera ifashanyo. Niba hari iyi miryango nterankunga iri kugufasha ukiyikeneye wiyishitu yemera igufasha kuko kenshi na kwenshi niba inagufasha wowe ibifasha abaturage bawe. Uko niko kuri jyewe mba ndi kuvuga. Naho kuvuga ngo ugiye hari umuntu n'umwe nzahuza nawe rwose biraruhije mu gihe abantu bigize intagondwa kategorike. Nimuvuga ngo ndi umukirisitu uyu n'uyu nk'umuntu wambajije kabisa twandere ariko kumufata mu mutwe byaba ari nka gushyira mu virusi. Ariko umuntu yambajije ngo nguyo cano ngo ko harimo abantu baba hanze nabo mu Rwanda ngo barengana ngo nababurira ngo irengero ngo uzavuga ibiki ngo wiringiye iki ngo ubundi wowe ko ntacyo bagutwara. Ariko ubundi tuvugishwe mu Rwanda ko mubabeshyera nta n'ikintu batwara abantu ariko tuvuge ko baba bakibatwara sibyo tu ariko mu mibare bavuga ngo uya assume sipozo twemere ko uretse ko tayibyo ko mu Rwanda uvuze wari wese aburirwe irengero yicwa nkuko babivuga n'ahandi hose ariko byarabaye. Ni kugira ngo ibintu bibe nuko umuntu azaceceka noze ikibazo yeta wenda mu Rwanda nta n'ubihari ko ushobora kwandika kuri Facebook, ushobora kwishyira kuri WhatsApp, ushobora kwandikira umukuru w'igihugu, ushobora kwandikira inteko ibisimbyishimiye. Ariko
hari apartheid muri South Africa hari ubucakara muri America bgaburya ubucakara bwageze aho buranarangira hagira byo kwanga abanyamerika ukandamiza ari kugaravuye uri ubucakara bwavuye ukera ariko bano ba Malcolm X na Marcus Garvey na Malcolm X na Martin Luther King se kururi wa mugore w'Rizande wazanye ibintu bimeze nko kwigaragambya ndi kwibaza abo bantu buri muntu nabo muri bo yagenda avuga ngo uvuze baramumerera nabo gaceceka ubu baba no muri apartheid ntago wakirimo uhura bikigwari ufata izina ritari ryawe ufate akanyamaswa ntaza kariko wirirwe ngo bwebwe ndi hano tukoreshe telefone rimwe boniri Zambia ubundi mboniri hehe bwebwe cyo ariko reba isura yangi iragaragara nubura nusanga uri kigwari aho kwemera ubugwari bwawe ngwe nguriya ni wamenye ngo wabona ngo akorera dema ngo byahihise gihe byo kunana bizi ese uburi dema yinike cyo bintu sinzi ibyo ari byo kabisa ndafite dufite idea sans frontières kabisa kandi nimukomeza gutyo nimwe muri kwikoraho ko muri ibigori kipi ubwo ndi kuvuga cyane cyane abantu bo hanze nubwo aribo afite abantu bazi yo mbavuga ikibazo aba bashaka kumpa kamera ariko nubundi niya imibigori kibyivanga mano nimuzayime ubuze bamwe batangiye kunye ko nabantu bumva ibintu bivuga murabazi ibintu byirwe bivuga bwibwe nta bisubizo bifite ntuwamenya adresse yacyo kirirwa kivuga ngo abantu barashize urumva kandi icyo kintu mwamanutse ubundi niba mufite niba muri kuvuga ngo hari ibintu mubona mwakemura ingabire ntiyamanutse victoire ugiye kumva aho mbonye umuntu ngiye kuvugira hano none mwumva nkubwiza ukuri mbonye umuntu ngiye kuvugira ko ntago nabyihangane umugabo bita padiri nahima sinjya muri politiki ariko ndindorerezi vraiment sinakubwiye ngo hari ikintu hari igihe ashobora kuzaba ikibazo cy'uko bazavuga ko hari abantu habaye generation nako habaye groupe ya Idio Sans Frontier eba c'est grave urumva kuko usukura mugabo witwa ngo padiri nahima Thomas usuko ngo afite guverinoma waruyizi guverinoma ikora mu buhungiro can you imagine guverinoma eba ejo bundi bakoze niyo vugurura amatwi ngo decree niye sinzi kugura byita mu gifaransa ngo itegeko riri ngo duhinduye ngo barayivuguruye ngo bikorewe pari sha uretse ko babantu wa mugabo wenda cyangwa nabandi batazitwaza bya ijambo navuze ngo ryo kwikinisha namba no kwikinisha ibyo bintu birenze ubusazi none yakabaye byafataga umusazi umwe uzi ko ari guverinoma y'abantu benshi imana kandi noneho biriya muri psychologie babyita derire cyangwa delusional kuvuga ngo utandukanye na reality neza nkaba nibanyumva bazanyanga ariko n'ubugore kikabisa c'est grave ngo noneho ngo bamwimye ngo bari kudiringa hari amakuru ari gusoma ngo kudiringa n'ukuntu yaza mu Rwanda mu Rwanda umuntu arabisaba uriza mu Rwanda nta muntu wabuje kuza edayeri naba batuyobora iyo principe barayikoresha bavuze ati turatashye abantu bitambitse ati muri itambika natwe turitambitse wenda bakoresha uburyo nyine hazamo amangumi hazamo ibigomba gukorwa ariko hano ho kano kanyanuva ko abariho bakera guverinoma kwa Habyarimana babujije abanyarwanda gutaha biba ngombwa ko abanyarwanda bataha uki wabo ntabwo mubuze baratashye ariko biba ngombwa yuko kuko aho batashye basanze yafunze baravanaho bahavanaho n'abandi bakabavanaho papa urabyumva uko bivuga ariko hano ubu twaciye ubuhunzi ahari hose azahanyure ari ndajya kure gusebekera mu itangazamakuru nanyura ahantu turebe se Victoire ko yaje ntavunduru zivuze abantu b'ibigwari bashaka kurya amafaranga y'abandi gusa bicisha abantu guverinoma yo mu buhungi ariko utita imashini ibyo bintu ikintu bisobanura nibwo icyo gihugu nigeze numvise ibyo nta gace k'ubutaka mwigeze mufata nta n'isibo bayobora bariya batipi buri umwe ngo ari Canada undaraha bakiyicara yashango guverinoma ibyo si ukurota